Kwikuraho telefone yayishyize hera. Ni weho se buriya? Sha waturutse hariya hirya buriya. Wari uri mu biki? Ndi gukurura agafesi nkumva hari ahantu ndi kukabona, ariko ntabwo nabashije nyine nibasha kumubwira nyine. Ntabwo ubusanzwe witwa nde, uba he? Anike. Uri muntu ki? Anike ni muntu ki? Anike ni muntu ki? Ubwo si byo ushaka kubimenya ngo bikumarire iki? Uracyari umutubuzi se? Sha wapi, ariko muri ino minsi ibintu bankoreye nanjye buriya nshaka kubyiga. Yego. Nshaka kubyiga. Ukabishyura? Oya, iyi nkabishyure nanjye ibintu bankoreye nari nifite. Nawe ibyo bintu ko atari sawa. Amadolari 7 y'amantuza nyine, nawe urabyumva, kumva bagira gutya ngo bashaka ngo kuyamvunjira ngo gabe ngo nyine ngo gahinduke ngo amanyarwanda, bakubona nyine simukadi nayo mfite atari yino ahangaha me aba barahinduriye Mana, amafaranga agiye kuransanga ntayo ariho mwa. Gusa nyine ibyo bintu ushaka gukora ntabwo ari sawa. Ako muri ino minsi ubwo nayo nzi yuko ngiye kwigurira ibyangwe, kumva dukino kiboro nyine umuntu banyikuyemo, kumva nkahita njya kugura nyine OJ no nuko mani bigenda gutyo mwa. Sha, ibintu by'ubutubuzi ntabwo ari fresh man, wabivuye. Muri ino minsi buretse ndakwereka, sinzaba nkubwire ni none se utuye muri zihe karitsiye mani? Hano ruguru gato ariko. Hano njye ruguru. Guhagarika se? Nawe murakorana? Ehe, ari urumva umuntu yabahutiye, ahubwo tujye kwa tuvanze kwanuza hari igisaza muri iyi minsi kiri kwisaranga muri karitsiye. Ntabwo nagumana namwe. Oya, ntabwo ari icya Rodigo, ni igisaza bita Njugumira, kiri wagitera umunigo kandi kigendana amafaranga mu ikofi. Umva. Mu ikofi kiba gifite. Mugumane ibyanyu, kuraje, akazi keza karigendere. Ubwo tugende twere gutinda mu kazi mani. Urabyizeye neza kiba gifite ibiceri? Ndabyizeye, wowe tugende. Uru ni urukishe mwuka byawe z'urusasura. Ni hafi hano ngo mubazera iki kintu. Aha. Ayatinya itarungurutse ndabona, ariko yanga ibyaba abazungu bajya barakishaka. Kagende ndareba ningera mu rugo. Uru runtu nanjye rusanze hariya ruguru, aho uru runtu nayo beho u Rwanda. Rurabica n'ikazi kanyu reka. Ko se abantu ndi burya sindi bukererwe we, uwahamagara ntuzangareba ko yagezeyo. Mani, ubu nakerewe rwose, ubu wakisubirira mu rugo koko. Eh sister. Bite byanyu? Ni byiza kabisa kabisa. Bite bite? Nanjye byashyigiye. Ndebe n'abazi se muri bana. Wari uzi ibyabaye se? Ni ibiki? Ehe, ni ukuri kw'Imana. Muramubwira, muramubwira. Muri ino minsi umuntu wese ufite simukadi ya MTN, si uyifite nawe simukadi ya MTN. None se mwitwa bande? Ntabwo mvugana n'abantu natazi. Eh, mwibwire, mwibyo biroroshye. Njyewe kumva. Witwa nde? Banyita Peter, ndi umu engineer mu ba mu oya. Uri igicucu, genda, genda, genda. Uramubwiye ngo bafite Peter, uzi ko bagufunga, genda umubwire Karoli. Bo nari nkubeshye sister, mva nyine njyewe kumva njye nitwa Mubwire amazina yawe ya nyayo, cyari kikubeshya. Njyewe uzi ukuntu nitwa Bamwita Gakuba, bamwita Gakuba. Inkuba. Atari yayindi yo mu kirere. Ikubita abantu bakanga. Ngo yitwa inkuba se, weho witwa nde? Hari ukugira ngo ni ya nkuba ikubita. Maze ikariso igahita iyanura, wapi, ntabwo ari. Ubwo uri murabyo. Njye banyita Karabyo, banyita Murabyo. None None rero kumva ufite simukadi yawe ya MTN. Umukobwa mwiza wabura simukadi? Muri ino minsi nanjye yanjye barayifunze, kwa ko nyine nanjye hari umuntu wabimbwiye, nyine ndayifungura birakunda. Ubundi ubwo uri inkuba, ubwo wareba utabafunga. Ni inkuba, ahita bifungura, arakubita bigafungura. Kubera Uri yuko kunyereza mu ndeke nigende. Nyine ngo ikintu nyine tuguhagarikiye, kumva turagira ngo nyine tukubaze nimba uyifite, maze ubundi tuyigufungure. Ndayifite rwose. Barayifunze. Ese ko batayifunze? Oya, Nk'uko uyu mukobwa nawe ni ariko mo imbere nyine ifunze ku buryo utabasha nyine gukoresha mobile money. Mubwire, ndi kumva ubizi. Ubwo muri iki gihugu cyose baravuze ngo turashyiraho ibigufuri, ariko uyu nguyu niwe uzi kubifungura. Ese ubwo namwe mwese ubwo birafunze? Nanjye irafunze. Yego ko do, nari nibagiwe gufungisha rasi, nawe natwe irafunze. Mva rero ndacyakubwira. Ariko Kumva. gusa sindi kubashyira amakenga pe. Umva nyine nkubwire, weho weruka kubikuza ryari? Ejo narabikuye. Ejo. Gira gira gira. Rero kumva nkwereke nyigufunga. Reka manze kureba password. Uyu munsi ntabwo wabikura ngo bikunde, ntabwo bigomba gukora, nibwo birahita bikunda. Birakunda, gira vuba, gira vuba. Ubwo se nyangirira vuba, ndi kwihuta. Kandi tumanze mwibutse imibare bakanda, mwese mwibutse imibare. Mbwiye vuba, ndi Tuze iwo kanda ya mibare nyine, ubu uhita umubaza umubare w'ibanga yo kohereza amafaranga. Amafaranga tujye tuyijyane, gira vuba. Nyashyire kuri kode yawe cyangwa nyashyire kuri Yashyire ku yanjye, ubu turabivugana. Nari nzimubwiye. Mbo ajya kode 25. 25, 25, 40, 80. 25 inshuro ebyiri 80, ujye uri kubera. Gira vuba, gira vuba, kugira ngo babifungure rero neza, uratubwira na PIN yawe, umubare w'ibanga muri make. Oya, murawuzana mwiyandikire. Wiyandikiremo, nta kibazo. Ngiyemo ntari. Aya aya ya. Fone zawe ziri ziragiye kugira ngo Iri sira nabikoze, nabikoze. Mbo mburetse turi mbo mbo rero byakunze kumva. Weho ubwo urategereza nyuma y'amasaha 48, ubwo ni iminsi 2. Ese ubwo nanjye kubikuza ubu birakunda? Oya, byagaye, nakubwiye ngo Ugiye no kubikuza, wari ufite amafaranga angahe? Nefite 30,000. 30,000, bahita bakubwira ko usigaranyeho ubusa, uzabikuza ejo bundi. Nyuma y'iminsi 48 wewe uzaba watangiye. Gusa ku mafaranga yanjye? Oya. Wewe nyine iyo urangije kuyifungura, Ubwo nawe yagorana n'ukuri kw'Imana. Nimba hari hariho nk'ayo mafaranga 30,000, kumva ubwo nyine iyo turangije, kubera ko turangije kuyifungura, ubwo nyine nta mafaranga nyine ubwo utaraza. Ubwo niba utaha uzabikora, aho tuguriye n'akantu, tuguriye n'akantu. Nyuma y'iminsi 2 ariko nyine ubwo uri kumva uzatangira nyine kubikora nk'uko bisanzwe. Reka tuba tugiye. Turi kwihuta. Sawa, urugero rwiza. Mabuja, kabisa kabisa, turagukoreye. Sawa, merci, merci. Sawa, igicoco gusa. Mwiriwe. Ntabwo areba hasi. Yewe yewe, n'ijwi ryarahenengeye, n'ijwi ndi kumva kiri kuva nk'icyahagaze. Yewe, we biroroshye kuba atareba, ntabwo avuga cyane, yabaye. Yewe yewe, ongera ijwi ariko tuvuge, ongera ijwi tuvugane. Tugushyire phone ku gihe. Phone yavuye ku gihe. Ubibwiwe? None se? Hari ukuntu njya mbimenya. Ariko ntabwo ureba hasi. Ewe, pole sana. Inga tumuhe pushete yonyine, tumubwiye ngo twamushyiriye isaha ku gihe. Umva nyine, ntabwo ari bwabimenye ingwe, ariko ntabwo ari bwabimenye. Yewe, nazo isaha dore rwose ni saa 6 n'indi minota makanyaga witsutsuye, isaha nayigushyiriye ku gihe kabisa, akira byarangiye. Umuntu ari kureba n'ahantu azi gufata, byarangiye. Ko nta telefone irimo? Nta telefone irimo. Telefone. Ko numva. Telefone do. Hano Gira nyine, gutya, hano urahita ubyumva biri kunyerera do. Gira gutya, Byanyereye, urumva biri byanyereye. kunyerera. Uri kumva bitari kunyerera? Byanyereye kabisa. Uzi twagenda. Urambonera ra, kaze sinza nzereke, kaze nkwiyereke. Urakomeza ko neza. Akanakumbira no kwimana.